Ya, agiye yikora. Oya, njye nshaka kumenya ikintu mwakoze. Turegeze. Oya, reka. Hari umuhungu twari kumva. Reka. Mwebwe ibyo byo kurwana mu Reka. Tera umukobwa umukaritasi azamuntwara, kuko se buriya muntu washyikira? Ariko buriya kutagirwa inama n'abahungu nabyo, reka njye kureba ntuza Burisi nangiza angire inama y'ukuntu byagenda. Ahabi ntabwo byazashoboka, dutereta baza badutwarana abakobwa. Ariko yarayambabaje, birambabaje. Ibaze kugira ngo tube twicaranye amuhagurutse muntwara. Ariko ngende kureba Jacques, bashaka bangira inama. Jacques, ibi ntabyo, kangende. Kerere we. Umva. Wowe nagushakaga muhanda. None se? Cyameze neza tu. Mwana, uzi ko nanagubonye nanagushaka? Umva, nanjye niwe ndi kuguhiga aho ku mana. Sha, ni byiza kuba ngubonye. Mwana, buriya rero nagira ngo ngire akantu k'akantu mbaye umwana. Ni bikizi? Twicaranye n'umukobwa bakamuhetana bakamujyana nawe, uretse n'ibyo. Reka reka, izo nguru zibwire twiteke. Ni ukuri, tureba hano twicara dutere agatebe. Rwose. Umva, kajye twicare, uzibwire twicaye pe. Nanjye ndayaguhungira iyo nama, uyingire mwana. Birababaje, birababaje. Uzi akajama kamuhaye cyangwa se kangana gutya, ni gatoya kandi ufite, dore karareye icyuko, noneho kaje karamuhagurutsa karanamutwarane, sigara nicaye ndeba Ariko gutya. Nawe rero, nawe hasi mwana. Koza aho utwara icyuki cyawe mwana ureba. Nta nahise rekurwa. Umva, ntabwo wamuhereza pe. No kumuha nyina bikarangira. Ariko ndumubwire, sibyo? Ndumubwire inama uko byagenda, sibyo? Ehe. Ako gahungu mukunda gusangira? No gusangira mwana, ubwo n'ubwa mbere nari nkabonye. Numva bwa wakabonye. None se bakigize nk'inshuti bakwiye uko twakarangiza? Ahubwo nayo mfite igitekerezo nagira ngo tunoze igitekerezo. Ahubwo icyo gitekerezo cyo kabishaka, icyo kibazo tukigeho cyane. Igihe tuzajya duhura ngatera ubwoba ku buryo kazamutwika. Ugatera ubwoba. Uri Ahubwo kumva? tube mubwire kandi mubwire, sibyo? Kujya ugashaka niba uzahana aho kaba, niba ukabona aho buri munsi tukagahana ko uyu mwanya kakaba kagiriye. Ariko gikari. Gahura no kugakubita ingoyi. Niko nibyo, iki gitekerezo ni wenda ntabwo kazongera. Nawe ukazongera, sibyo? Iki gitekerezo nyabwo ahubwo Ajya no kumushaka. tugenda. Bagiye. Think say they wise. Mushuti wanjye wari ukomeye se? Nuko nguko byagendaga buhoro buhoro. Ese kuri iri zuba wari uje kureba iki wowe? Ndanje kukwisubira ngo tube tuniganirira. Think say they wise. Ndanje kukwisubira ngo tube tuniganirira. Twe tuganira iki se? Ashaka kubona hari izo nayo mba naje kukawita. Waje gukabutse? Nk'ubwo ahubwo ndabona bankuye hamwe. Ewe, tube twicaye nyine umbwira amakuru. Numbwira amakuru. Tube tuniganirira. Bereka ahubwo, reba cya cyana cya pasiteri suzi wa munega ko ari shari wamutereta. Twaye, ariko abantu bari kumbwira ngo aranyica yarakaye. Oya, ko yarubira? Hmm? Ko yarubiye? Bireke sha. Ahubwo noneho nafata aranyica. Nanjye ubu ngubu urabona mba naje hano hantu hihishe ndi kugira ngo atambure. Okay. Agufashe gihita kikwica ntuburyo ari igisore. Ahubwo rino zuba. Ishari. Sharire wa wundi wari ruguru yo kwa Kalisa. Ura nta kintu yakugira sha, mureke ura namukomagura. Ariko wagiye umbabarira. Na kera naramukubitaga Na mwana. Fisito rero, wa Fisito hariya ho kwa Nuza wo kwa Kazuba yaramukubitaga, ariko ubu ngubu gisigaye kijya jimu ntabyo uzi. Mureke uwo nguwo, ndamwereka njye wenda nikorera. Reba akaboko Ndakwereka. ufite. Ndakwereka. Ako kaboko ni umubyibuho gusa, akura we yarateruye. Aya. Ishari. Sharire wa wundi wari ruguru yo kwa Kalisa. Ura nta kintu yakugira sha, mureke ura namukomagura. Ariko wagiye umbabarira. Na kera naramukubitaga Na mwana. Fisito rero, wa Fisito hariya ho kwa Nuza wo kwa Kazuba yaramukubitaga, ariko ubu ngubu gisigaye kijya ntabyo uzi. Mureke uwo nguwo, ndamwereka njye nikorera. Reba akaboko ufite. Ndakwereka. Ako kaboko ni umubyibuho gusa, akura we yarateruye. Ora yakwica. Iturizeho, ndakwereka utuntu nikorera mu kanya. Sawa, ntarebe. Ahantu haba. Ariko Watch my. mfite agafone kandi nta bice byo kugura data. Hano hafi hari akawifi wasanga ari hari. Hari ahantu hari wifi muri iyi karitsiye. None se turaca? Tumanuke hano hepfo turakwereka. Tugende ndamwifasha ngiye noneho. Bimeze bite se? Uyu nguyu nta kibazo, fasha. Mukaza baranyica bakoreye mukaza baranyica none. Akajya kureba wasanga bagiye kumukubita. Ewe we agatoki kanjye we. Gusa umwana wajyanye na gusa umwana bari gukubita kagiye kumutabara. Njye ni mumbabare wumvise uburyo cyaje cyabatuka ngo ni igihe. Kizane hano, kizane hano. Ugaragaze uri kubizana, uri kubizana wari waje kumara iki? Garagaza ubugabo bwawe, garagaza ubugabo bwawe, garagaza ubugabo bwawe. Aje yiva. Hari umuhungu twaganye biyu kumva. Mwebwe ibyo byo kurwana mba witonze, njye ikintu mwapfuye nicyo nshaka. Ikintu mwapfuye nicyo nshaka. Reka nkuba mwapfuye ikigo. Njyewe nikerekeye umukobwa kariya kaje katwivangamo, kariya kaje kwivanga, kaje kwivanga. Ndahamagara abayobozi, ndahamagara abayobozi. Uramumpa, uramumpa. Renga nze njye gutira telefone. Uramumpa, uramumpa. Yigize ibisambo. Oya, uramuzana, uramuzana. Mumbabarire. None reka mbaga bumureke, bumureke atubwire. Kuki mwigize ibirara muri iyi karitsiye? Ntabwo muri ibirara, ntabwo mumbabarire, nari nibagiwe nako bose ariko ntimukarwana ariko se nimba uriya muhungu yariterekeye umukobwa akamubatwara. N'uwase, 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 n'uwase.